Abakurikiye ubwiza TV muri aka kanya turabashimira kandi tubaha ikaze nkuko muri aka kanya murayibona imbere ya kamera hari umuhanzi umubyeyi Cecile Kayirebwa ajya kutuganiriza ku mateka bitandukanye bijyanye n'umuziki nyarwanda muramubizi ko ari umuhanzi kuva na kera wagiye asigasira cyane umuco nyarwanda agendeye ku bihangano bye ku ya nino saha Navukiye hano Kigali. Hano Kigali muri 1946 yabakore nibaye bayibarire. Hanyuma ndahakurira kimeri yose yavuga ubutare secondaire et social imyaka itandatu ivayo njya gukora mu Buganza ibyo nyine by'amafoye bitaga amafoye sosiyo bitaga ku bintu by'abagore n'abakobwa batagize imana yo kwiga kugira ngo tubasangize na kubyo twize byerekeranye n'ubuzima cyane cyane ubuzima bw'abana ko hari ibibazo byinshi cyane byerekeranye n'imyifatire y'abagore n'abakobwa mu buryo bwo kubaka iwabo amasuku ibiti byose yego n'amagara yego n'ubutungamubiri n'abenegihugu mbese ariko hakabamo n'ibindi by'abakobwa byo gufuma byo kudoda byo gukata byo kugira byose kugira ngo bagire ikintu biga kizabatunge mu bundi buryo bitari ukugomba kuguma mu rugo ngo ni uko warongowe udashobora kugira ikindi ukora tukabigisha n'utundi tuntu two gutunga amatungo matoya amagufi yo abana babo byerekeranye n'intungamubiri yego mbere kuzajya bavuga ngo ntabwo bafite amafaranga yo kujya mu isoko kugura inyama n'imiti kandi bashobora kubyikorera mu rugo ibyo rero bigatuma tubigisha baje mu foye n'umu foye imeze nk'aho ifite foye nk'eshatu cyangwa enye aho ngaho zo kureba ariko tukagira n'ikindi gihe cyo kujya kubasura n'iwabo mu rugo kugira ngo tubabwire ibyo tuturora byo kubafasha ariko tuzi uko bateye mu buryo bwo bumeze byari byiza byari byiza rwose uko ibintu byabaga muri mwaka byabaga kuva muri 1966 kugera muri 1970 ubwo nasize mama urasize Una mirongo irindwi washingiwe muri munyarwanda kuki kubera iki kugira ngo mushaka abaga abazungu rero abana abaga bamenyete yari umunyarwanda ni umunyarwanda w'i Buganza yagusenda ubu ngubu umuntu aracyariho oya naramukurishije amarabazi i Burayi mwaje kujya baryama twagiyeho muri 1973 hari ibintu bitameze neza hano by'intambara by'ubwicanyi byo kwirukana abana mu mashuri byo kuba nk'uko dusanga rero dukwiriye kureba ahandi tujya n'uko utwana twari dufite utwana tubiri duto ngo tutafatwa muri ibyo bintu byari bifite
ku muziki tugarutse mu muziki ubu tugiye twese n'umuziki se mwana gukora kuwukora ni ukuheze nararirimba kuko nabihundaga kuva kera no mu bashyitsi no mu bana banjye no mu rugo no kuva iwacu kwa data n'udutaramo twacu two mu rugo byaho dore uvuga ngo ni ibyo nyine ni ikintu cyanjye n'urukundo rwanjye mbega no ku munsi wanjye wamutugiye kugaristije mano nsohoye indirimbo nishyire ku mugaragaro atari ibyo kwemera mu bitaramo cyangwa se mu mata icyo gihe wawe uwo mwaka wibuka rero wibuka ni muri 2008 na rimwe mu Burayi nari narangije gutegura iyo album yose rero nshaka adujya amasitudiyo njya ndayibona ngira imana ndayibona hanyuma ntangira kasete ya mbere yitwaga kasete ntabwo twari twakaga mu cyamasede ndakomeza mu 2008 mu 2006 mu 2007 bityo bityo muri icyo gihe muri 2008 nk'umuziki mu Rwanda wari uhagaze hashobora kuba hari abadukurikira kiri batoya basobanuye mu Rwanda wari uhagaze wateraga imbere cyangwa se ukibandwagaho cyane mu Rwanda ntabwo nakoraga umuziki ibyo uvuga byo hanze ibyo hirya numvaga ba Makanyaga numvaga ariya magurupe ndabyumvaga gutyo ariko ntabwo byari ibintu nkora amvuga rero byabaye ibintu byanzuye umutima ngeze aho nicara nitonda nkirya aho mbungabunga umuco wacu kubera ko twari tugeze nari ngeze mu muhanda ariko harimo ibintu bimwe bigucamo ntawe ubyitayeho ubwo nakoraga akatsiko kitwa Inyange kugira ngo ababikunda tubabihurireho ariko ibyo mu Rwanda nabyumvaga nanjye nk'uko abandi babyumvaga ntabwo nigeze nkorera muzika public mu Rwanda ahagaragara uretse ibyo nagiye kuri radiyo byaba ngegetse mu zikora kuri ntegeka bishaka kuvuga amafaranga n'amaradiyo natumiwe na minisitiri kubikora ubundi nizo navugiye ku Karubanda abana radiyo yahaje babugira baraduhamagara ibyo yabwo ari ubwa mbere mbona sitidiyo mbese kuko mu bice bidusiza yari mbese yari radiyo Rwanda kuko byagenda kose mu Rwanda mu byose mwaga muri inzi nk'ubu ngubu barateguye igitaramo kuri Petit Stade atumanzi kandi azaba taramira ageza bishyushye kujya n'umuhanzi w'ubu wenda cyangwa se n'urubyiruko rukunze no nko muri icyo gihe nko gutegura igitaramo ahantu habaga hagezweho gutera neza mu nyanya igitaramo kizabera aha ngaha hazaba hari abahanzi aba ngaba bamaze muri icyo gihe cyangwa ku buryo bwo kumwe muri habaga ari kare muri 2008 no muri 2008 ntabwo nigeze nza mu Rwanda gukora igitaramo abayobozi iki gihe no mu Rwanda kuko sinashoboraga no kuvuga ngo gutyo gusa kuko ntabwo haba ari ibintu nakubwira ngo nakubarira muri yacu muri 2007 ubwo gikuri mu Rwanda nagikoranye n'aba abaririmbyi n'ababyinnyi bitwaga ingezi izo zari za ntunzi natumye mu Rwanda hano tujyana n'i Bugande ndetse icyo gitaramo nanyereje nakoreze bwa mbere mu Rwanda nagisenya aho za Butare za Sintanga za Nsukizere Kanse wenyeje hari urugendo umuntu acamo rwa muri urwo rugendo rwa muzika umuntu akanahabwa ibintu bitandukanye ibihembo mwagiye mukura mu muzika mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo ndabona mugiye kugenda musubira ni nkaho mbagiye mu Rwanda impamvu niba bazizi urumva hari yitwaga Saras sinzi niba wari wabinyitse yampaye icyo gihembo ubundi hari irindi tsinda naryo ryampaye iyo awadi i Butare yumvise barayimpaye ibyo ni byo mu Rwanda ibindi byabaye bya Sacramento muri Amerika
n'ahandi zirahari zimwe na zimwe. Noneho indirimbo zanyu zagiye zikundwa cyane n'ubu ngubu zigikunzwe kandi zagiye zifashishwa amasaha yo gufungura radiyo. Kuki Bwiza TV ushobora kubyakira radiyo Rwanda igihe yajya gufungura yari yamufoye na radiyo yavugaga ngo ari ko niyongere radiyo umenye ko mu Rwanda ari umwanya w'abantu yafunguye umwanya munini cyane ku mutekere radiyo Rwanda akaba ari yifungura kugira ngo mbese begere radiyo bumve nibyo twabahamagarira ubwo yajyaga muri aya masaha saa tanu za mu gitondo kuri muhabura rero aho mbaza ibi ntabwo namenye uko byagenze numvise iriho ubundi yitwa Munezero umunezero ariko bahise muhabura ari igihe cy'intambara umuntu yayihisemo ayishyiraho nta gusa iyo kuri radiyo Rwanda yose mwabigizemo uruhare gukoresha indirimbo yawe ahantu hariya ukeka baga bakwishyuye cyangwa se barose oya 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 barabisabye nta byishyura bibaho byo byo kwishyura n'ibyo barabigusabaga gusa barabisabye banumiye umusha abona akoraga barabimbwira minisitiri arabimbwira banshyira muri radiyo Rwanda ndayihimba imiririmba n'undi muganga wahakoraga ndahe nawe noneho turirimba iyo ngiyo abanyarwanda atazi abategarugori mwegere radiyo umwanya mu wanyu hari abantu bo muri icyo gihe ubu ngubu badukurikiye bakomeza kubana indirimbo ya radiyo akahe twegere radiyo Banyarwandakazi bategarugori babyeyi b'u Rwanda nimwegere radiyo uyu mwana n'uwanyu uko byagenda kose hari ababyishimiye kandi bibanejeje kuba basubije muri aya mateka dukomeje umuziki rero hari igitaramo giteganyijwe ahantu hari abantu benshi bategereje nk'umuhanzi asigasira umuco nyarwanda biciye mu bihangano mu ndirimbo uzahabwa n'igihembo igihembo n'ishimwe mwiteguyemo icyo gitaramo cyiteguwe gite n'abakigeni cyiteguyemo oya ndakubaza ndakubwira ngo ababitekereje bakabigira igitekerezo bakabigira inama bakayuzuza nibo bakiteguye njyewe naratumiwe ngo nzaze nicare hariya bambyinire bandirimbire icyo rero ndabyishimiye cyane nta ruhare rundi mfitemo dore uko babihisemo ubwabo nanjye bintunguye nkabyakira na ibyishimo n'umunezero ariko uretse no kwicara keka nushaka ariko rero nakubwiye ko bikugamije sinzi ikizaba n'ikiba kivumbuye ntabwo nzaburiye ndabirindira ndabirindira ukimara kumva ko uzahabwa icyo gihembo byakiriye igihe n'usaha byarakuniye igihe cyangwa yifashe nk'ibintu biri aho ngaho oya nta bintu biri aho urabona se wafata ibintu biri aho ngaho wowe ni ukuri ubwo ntabwo nzi icyo mbajije ariko rero byakunezeza wowe utanezereza se abandi gato hari abantu benshi bategereje gukora icyo gitaramo bashobora kuzana n'impano uzazagira ariko si uyu mugabo kuko mbaza ibiti oya mbaza ibiri nk'ubungubu iby'ejo n'ejo bundi ntubimbaze rwose kuko ubu ushobora kubona nk'umuntu aturutse Musanze uzanye nk'umufuka w'ibiraka bati sisiyete rebwa rwose waranije ku ndirimbo z'ingenzi ndagushimira rwose ngiye umufuka w'ibiraka ngiye inka ndayiguhaye wayakira wakwambaza icyo baguhaye reka ndabona ndumva uzanzanira ibirayi ibyo birayi mwakagira inama nubwo byanaziniya kubicuruza se ndabugera gusa iyo nk'ayo ndayishaka cyane noneho umuziki
Ni ndoto gusa wa mwana usanga ushaka.